So amazina yanjye ubundi bakunze kunyita Romara, ababyeyi banjye banyise Mboneza, izina rya Mboneza hano hanze nako kuri ino si wabaze ngo Mboneza ninde yakubwira n'ibitendo byose. Umuka mu Rwanda ariko ababyeyi banjye bavuye muri Congo. Naje nk'impunzi nka migration nk'uko abantu batomborwa bakazanwa muri Amerika, natwe nuko twaje muto. Iyo bavuze bataye umuco ni kugenda mu nzira zitari nziza nyine. Urabona hari igihe nkatwe babana, urabona iyo umuntu ari kubyiruka kwa kundi uri kwinjira muri ya myaka ya 14 ubundi guhera kuri 14 kugera muri guhera mu myaka 14 nibwo umuntu ubundi aba atangira kumenya, nibwo umwana yifuza kumenya uko hanze bimeze, ko bambara, ukuntu hanze mbese baba babayeho, ukuntu barya, uko bambara, nawe kumva ashaka kuba nkabo. Mbese bitewe n'ibyo ababona hano hanze urubyiruko rukora, cyane cyane wenda nk'aya mateleviziyo yateye. Urabona nk'umwana ashaka kubona ukuntu abantu baba bambaye mu TV, ukuntu baba babayeho kuri televiziyo, yarangiza akaba yakumva yaba nkabo. Naho guta umuco urumva ni kwa gukora ibinyuranye nyine n'umuco n'ubundi. Ikibazo kibirimo kuba umuco ni uranga aho umuntu aturuka. Urabona iyo nta muco ufite ntabwo umuntu yamenya urindi. Umuco niwo utuma abantu bakubaha cyangwa se bakagusuzugura, kimwe muri ibyo. Guta umuco biri mu buryo bwinshi. Hari uguta umuco ubundi ruvuga ngo ntabwo umuntu aba agomba gukoresha. Hari uguta umuco mu myambarire, mu gusinda. Hari uguta umuco nyine cyane cyane urabona nk'imyambarire nyine kuri ukuntu umuntu aba yumva. Urabona nk'isi yose abantu bose bumva bashaka nk'abanyamerika kuba utari we. Niko guta umuco niko mbifata. Ababyeyi bacu urabona uburyo aho bakuriye, ubundi igihe mbona ikibitera, urabona hari ukuntu, urabona bo ntabwo bakuriye mu iterambere, niko nabivuga. Ntabwo bakuriye mu iterambere, nta mateleviziyo bagiraga, nta mamodoka, ibi byose rero nibyo bituma cyane cyane social media. Ubundi nta social media bagiraga, ibyo nibyo bituma abantu bata umuco. Kudata umuco ni ukudata indangagaciro zawe. Niba uri umunyarwanda ukaba nk'umunyarwanda nyine, ukaba umunyarwanda kuko abantu babayeho, ukuntu abanyarwanda babayeho n'abanyamerika n'abari abazungu bandi baba baturutse muri za China biba bitandukanye. Rero nuvuga ngo iyo ubaye uriwe, abantu bamenya ko uriya muntu ni umunyafurika cyangwa se ni umunyamerika bitewe n'ukuntu uri kwifata, ukuntu bakubona mu myambarire, mu mivugire, mu migendere, mu mikorere. Nyine wenda kuwusigasira ngewe mbona wenda ari nko kutagendera mu kigare. Urabona ikigare nacyo gituma abantu bata umuco. Wenda nkareba nkaba navuga ati nkeneye kwambara nk'uriya munyamerika, kandi urumva mugani nabo baba bafite umuco wabo, natwe tukagira iwacu. Urabona tugenda nk'urugero ukuntu abanyamerika hari igihe nko ku ishuri hari yajya kubona nk'umunyamerika yamanuye ipantaro, rero nawe ukavuga ati wenda biriya nibyo bigezweho, nawe ukaba wakwambara nkawe ugata umuco koko. Ko niko guta umuco. Byose ni social media man. Urabona kera nta telefone babaga bafite, sibyo? Ngo wenda umugore umuntu amuhamagare ngo mbe navuga ati ndi guhamagara, sibyo? Kandi rese nibyo ngibyo n'ibintu byo kutizerana. Biriya bintu bazanye ngo wenda tuvuge mbere y'uko banana. Urabona kera ntago ukuntu baviye bo baramenyanaga bagahita banabana, sibyo? Aho twebwe rabanza mukundane, nose muzakundana kuko ntago ari mushiki wawe. Urumva ntago uzajyana nawe ngo mwirirwane ngo habure kugira ikiba. Rero yagize ikiba, ibyo nabyo nkeka ko nabyo biri mu bigabanya urukundo, kuko iyo umuhungu yamaze kureba
kureba umukobwa aba yamaze kubona ibyo ashaka, nta yandi matsiko aba agifite dayeri. So rero iyo batarabonana nibyo bimutera ya matsiko, n'ubundi agakoresha imbaraga zo kugira ngo abane nawe abone bya bindi ashaka. Ariko nyine urumva ababyeyi bacu bahitaga bafatira bagahita babana ko twebwe ni kubanza ukundane, kandi muri kwa gukundana ntihazabura iki. Bigatuma rero abantu ntabwo ari uko badahana, ahubwo n'agakungu nako karabitera. Urabona nuvuga ngo niba ufite nk'umushyitsi wawe afite sheri, akakubwira ati sheri gutya gutya tubanye utya n'utya, ese wari wabikoraho, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ibyo nabyo bigatuma n'undi na mugenzi wawe yifuza kugira sheri. Ariko urabona nk'abaviye bo babaga bafite gahunda yo kubana. Ariko twebwe hari igihe ushaka gushaka umukunzi kubera bakubwiye ngo iyo ukundana n'umuntu ngo biba gutya, ushaka kumenya experience gusa. Nani kwa kundi nyine bira bya social media. Urabona abantu niba umukobwa mukundanye ukabona akaguha ibyo washakaga, bikumara ya matsiko yo gushaka. Ubwo ngo mbere umuntu yashakaga kuko hari ibyo yabaga ashaka nyine kugeraho. Ariko twebwe tuba dushaka kubibona aho tutarabana. Rero nuvuga ngo ahubwo ibi ngibi byo gukundana nkeka ko ari byo bituma abantu wenda bashobora kuba batinda gushaka, cyangwa se bakaba banatandukana. Kuko urabona hari igihe ukundana n'umukobwa yarakundanye n'undi mbere barabonanye, akaba azi ngo wenda uriya yankoreraga ibi ntiyankorera, uyu ntabyo azi. Ariko urabona umukobwa iyo muhuye mugahita munabana n'ubundi. Ibyo ngibyo njye nkeka ko ari byo byakundana. Naho nimujya gukundana hazabanza hazimo ko ntabwo ari mushiki wawe sawa uzamwifuza n'umukoraho nawe ntabwo azanga, nawe kugira ngo akumvishe ko ari ikikwa gukunda ntabwo azakwangira. Ibyo bigatuma abantu badashaka. Kuko niba ndi kujya ahantu uriya kantu ibyo nkeneye ntabwo nzashaka ute, kandi ibyo nari kuzabona nashatse ndi kubibona kano kanya. Ibyo nabyo biri mu bituma abantu badashaka. Nyine urabona umubyeyi hari igihe keretse yabonye utari kugendera mu nzira nziza nibwo ashaka kubikubwira, nyine bitewe n'ukuntu ariko n'imikorere. Akareba akavuga ati nta ibintu n'iki n'akazi n'iki ntabyo uri kwinjiramo, ni ibintu nk'ibyo. Amashuri yarakunaniye. Ahangaha n'umubyeyi abona ko akwita ntacyo uzimarira. Rero nagira umuntu ni uko aba agomba kumenya ko agomba gukora ibyo agomba gukora, nyine ugakora ku buryo abantu babona ko ukuze, sibyo? Urabona ugatera imbere, nyine ugakora ibintu byose byatuma utera imbere.